yewe usanzwe nyine nari umuntu udakunda kwikomeza cyangwa se kwihagararaho cyane nyine imbere y'umuntu dukundana. Namwe ati ndahari ariko ikibazo rwose nta tike mfite kabisa. Hagati tega moto ndayishyura. Nkayitega nanjye no muri proud kuko nanjye nazimwishyuraga moto rwose nawe gafite amafaranga. Mu by'ukuri akatipe w'inzobe bari type yanjye. N'abarabizi ntamubeshya nawe nabonaga ari mubi. Ubwa mbere mpura na Claudia byari muri 2018. Nagusa ukwezi ko ntawe nkwibuka neza. Hari mu kwa kabiri mu matariki ya hafi aho ngaho kubera anniversaire ya grand frère n'umukopine we. So ubwo rero twagiye mu kwizihiza anniversaire nyine turimo turi abantu benshi batandukanye. Ubwo nyine twahuriye kuri gare y'Inyanza n'abandi bashuti bacu nyine batandukanye tugiye i Nyamata. Nyine ndamubona nibwo bwa mbere nari mubonye. Nkimubona ako kanya nasingira crush. Ubwa mbere nari mubonye kabisa base mwana akunda sawa byataje. Shamvura nyine ni sawa gusa nyine nk'umutwa duhuye bwa mbere y'abakobwa nawe murabizi nyine we ntacyo yari yitayeho. Turakomeza turagenda tugera Nyamata nyine duhavinga fan n'abandi bantu benshi bagiye batandukanye. Tuza kugera mu rugo noneho nyine rw'umukopine wa grand frère nyine baratwakira ibyo birangira noneho turataha. Ko ngiye already nari nagize crush turi nyine muri coaster nk'ibisanzwe numva nifuje nyine yuko kabisa twakicarana ariko ngira ibyago hari umutipe wantanze aba yagiye nyine kwicara yuko kuri muri mwigiranye nyine muri bisi n'iki numva birambabaje ariko ngiye narakorembera akanimero nagafashe. Igisekeje twe tugiye muri anniversaire ya mukuru we na ni mukopine we. Mu by'ukuri naje mbona mukuru we kuko ariwe twari tuziranye gusa tuhita dukomeza. Namubonye mu masaa 2 z'ijoro tuvugana bwa mbere nicyo gihe muha message. Ubwo urumva nawe yasabona nimero zanjye. Ubwo urumva nyuma y'icyo gihe nyine twatangiye gupanga ndumva haciye iminsi mikeya turapanga duhurira na Sheikh Alamane cyo kugira ngo tumenyane. Ndakeka ariko twatangiye nyine kuvugana. Mu by'ukuri nta kintu nari feelinze kuri we. Wenda mbere gato nyine yuko tuba couple like biba ufisho hagati yanjye nawe urumva hawe yo kuvugana kwinshi nyine nk'ibisanzwe by'amarelation y'abantu bose. Ndibuka ko hari umunsi twabaye avuye kureba filme. So icyo gihe hari abafite banyana nagiye gusura aza kunsangayo yaravuye kureba Wakanda. Nabyibuka ko sinjya nkibagirwa kabisa. So ubwo tujya mu modoka y'uwo mujama kuganiriramo ariko gusa icyo gihe byagaragaraga ko hari amafeelings atangiye kungirira nanjye wala ko nyine zihari. Ubwo sinzi ko twaturi kuganira nyine ntangiye kumwikunda mwumvishijemo n'iki wa mutipa baraje ati Dave yangana gato kuvugisha cyose ko nashaka imodoka ko nangiye kugenda. Nako kana yo nkibutse nyine nakaransetsa nyine nkumva narasebye ariko nta kundi nyine. Twihaye target yo kuyatubana buri munsi. Ntabwo byari byoroshye gusa twe twaravuze ko kutabonana bizajya biba ari impamvu igaragara cyayumvikana kuva ubwo twarabonanaga meme tukajyana no gusenga. Yari yarankizo condition imwe yuko tugomba igihe cyose duhuye tugomba guhurira ahantu atari mu kabari. Ndabyibuka nagiye mu condition nk'umubwira ntabwo tugomba guhurira mu kabari. Muri njye natekerezaga se mana yanjye nk'ubu n'abandi muri aka kabari hakaza nk'umuntu akabwira iwacu ati nabonye umukobwa wanyu mu kabari. Nk'umubyeyi wese atagira gutekereza umwana wanjye ko ntamuzi ajya mu kabari yagiye gukora iki. Rero nagombaga kumubwiza ukuri nkamubwira nti ntago nkunda akabari. Urebye haciyemo igihe kinini kugira ngo tube couple kugeze ku uhereye nyine igihe twaramenyaniye. Tunekeza ko ashobora kuba haciyemo amezi wenda 4 ngewe nawe tubashe kujya en relation mu buryo buri official hagati yanjye nawe. Ariko hagati aho tuza gushwanaho. Namubonye icyo gihe yarakaye nabi kuko yasibye na nimero yanjye. Twamaze 2 weeks kabisa twese twararekanye nyine nta uvugisha undi. Sinzi ukuntu haciye igihe pona call nyine na nimero narayisibye. Pona umuntu nyine arampamagara nk'ibisanzwe mwita nka nimero ntazi ariko nkumvijwe ari ahantu ndizi. Tufatiraho nyine duhita twiyunga. Ariko abanza kumbaza ngo ndinde. Ndavuga wasibye nimero yanjye. Okay, mpita mubwira icyangenzaga ariko nyine atasevinga nimero. Turongera turasubirana. Tumaze kwiyunga nyine twase dutangira urugendo rwacu kundi bushyashya kandi tuzanamo nyine imbaraga nyinshi
ntago navuga yuko mu rugendo rwacu hari challenges nyinshi twagize. Imana yaradufashije, ntago navuga ngo twari bakuru cyane wenda, ariko n'imyaka twari dufite na experience wenda se umuntu aba yagiye agira mu buzima mu gihe cyashize zadufashije kutagorana cyane, kuko yari umukobwa nyine w'inkumi kandi wemerewe kuba wateretswe n'abandi basore benshi, nkuko nanjye nagiye ntereta abandi bantu benshi batandukanye. Ubwo urumva hari experience nyine nagiye nkura wenda mu relation nagize nawe, gutyo biratworohera. Rero twari turi muri relation tuzi icyo dushaka, bitari bya bindi by'iki gihe byo kuvuga ngo wenda no kuryoshya gusa, cyangwa se inkunda nyine zifite purpose. So rero twebwe nta challenge mbese navuga, usibye nyine bisanzwe kuba twashwana hagati yacu dufite ibyo dupfuye runaka nk'abandi bose, ariko urugendo rwacu hari rwiza. Twakundaga guhura cyane mu bice byo ku Gisimenti, hari ahantu habaga hari udukofi shop twakundaga kujyamo, tukagenda tugasangira icyayi, twarangiza tugataha n'amaguru tugaherekezanya. Hari akayira twakundaga gucamo. Feelings zo kugenda n'amaguru uri kumwe n'umuntu ukunda, bituma muniyumvanamo cyane. Uko atari ikintu tuvuga ngo twagikoze turi guteretana birarangira. Nk'uyu munsi turabikora, tukava mu rugo n'amaguru tukawakinga, bibaha umwanya munini wo kwitekerezaho, uko mugenda bituma murushaho kwiyumvana. Biba ari ibintu byiza, namwe muzabigerageze. Ni ibintu byiza nyine, hari feelings nyine biguha, hari urukundo bikongeramo, kumva iyo mugenda ntabwo mugenda mucecetse, muganira utuntu twinshi. Memories zo tugikundana ni nyinshi, gusa ngewe usanzwe nyine nari umuntu udakunda kwikomeza cyangwa se kwihagararaho cyane nyine imbere y'umuntu dukundana. Ntabwo nari wa mutipe wenda shero wanjye akamagara ati tubonane, nkahita wenda mubwira nti reka nakoreye mu ntara kuko wenda ntafite itike yo gutega moto. Namwe ati ndahari, ariko ikibazo rwose nta tike mfite kabisa. Hagati tega moto ndayishyura, nkayiteganya nyine muri proud kuko nanjye nazimwishyuriraga moto rwose nawe gafite amafaranga. Hamya ko ni bake mu basore babikora, ahubwo nyine nabifataga nk'ikintu nkwiye guha agaciro, nkaba nakubita hasi hejuru nkavuga yes, nkeneye kuba backup ye. Numva ko ntabwo ari kamara ngo umuhungu cyangwa se umugabo bari ugomba kuba ufite amafaranga. Twese turi abantu nyuma y'ibyo byose. So situation nanyuramo ngiye mukobwa yo kubura amafaranga irashoboka cyane ku muhungu, uko ahubwo baba bashyizemo na effort ajya kuyabura koko yayabuze. Si nkatwe abakobwa cyangwa se abadamu ushobora kuyabura ukavuga ati kandi cyera aho ngaho. Rero memory ya mbere nibuka, wenda abantu bakumva nyine yuko ari ibintu bitangaje. Umunsi nayo murekeje turi gutaha n'amaguru duca ahantu hari agakontineri ko muri quartier, isuku narebye mbona hari ikivoka kinini kabisa, cyangwa tuzi n'ibindi tugenge kugura avoka. Kigenda mugurira avoka yari nini pe, hamwe ati akiriye ivoka kanone aka gift nkuhaye, kandi nugera mu rugo uze kwifotora unyereke uri kurya ivoka. Arishima kandi umuvoka se ni ikintu umuntu atatekereza ngo umukunze kameme. Ageze mu rugo kabisa aramfotorera, ari kwiriye gusangira na famille ye. Numva biranshimishije byatari kabisa, nabwe n'abantu muti ntawe ukoze. Yari ikintu umuntu wo hanze yareba akabona ari akantu gato, ariko uko nyakiriye feedback nawe abona y'ukuntu nayishimiye, bi creating ikintu kinini. Ikindi ngenda nibuka ukuntu ndabyibuka hari ahantu twahuriraga mu Gisimenti, umunsi umwe tujya kubonana, ndahamutanga, imvura iragwa koko nyinshi, mara nk'isaha nicaye ndavuga okay, ndabona igikurikiye rero ari ugukata, uko amasaha yanjye yarabaze burya. Kubwo amahirwe disi ngiye kora mbona araje yagenda avuga okay. Mu by'ukuri akatipe w'inzobe bari type yanjye. Nawe arabizi, nabimubwiye ariko twarakundanye kuko nyine twari open tubwirana hafi ibintu byose. Nabonaga atari mwiza pe. Urumva rero akenshi nyine mu mahelation y'umukundana umuhungu n'umukobwa nta kintu akenshi muri make ubundi babagambiriye, byanze bikunze no kubana. Usibye nyine byateye by'iki gihe mu rugendo rwacu, yaramaze kunkumvenka, amaze kunyaka ko ari umukobwa wa mbere, umugore kandi mwiza. Hari byinshi nagiye nyine mbona bitandukanye. Twese tuba dushaka nyine abakobwa se wenda bagira responsibility mu rugo, badakunda amafaranga, badakunda ibintu by'ubuzima nyine bworoshye no kuryoshya cyane. Ubwo rero naje gupanga proposal yuko namupropose nyine nkamusaba yuko yambera umugore. Hari abashuti bakeya, ubwo araza ndamuproposa, nawe ntiyazuyaje nyine yasambwe ati
urabizi ahubwo wari waratinze. Ndabyibuka kuri proposal zazishe no kudufata turi twese dushobora kuba twari nk'umunani, birangira nyine ampropose yari yarashyizeho kondisiyo imwe ati sinzigera ninjira iwanyu, iwacu yari ahazi nko mu nzu z'ahari. Yes, nyuma ya proposal urumva yamaze nyine kunyemerera, iryo joro ndabyibuka rwose, noneho ahantu mu mateka nahise mutana mugezi wabo. Ubwa mbere nari mbonanye n'iwabo, hari na nijoro, ntabwo twize tuvugana ibintu byinshi. Nyuma yaho ngaho rero twatangira no gupanga gahunda z'ubukwe, kuko n'undi proposal irangiye hakurikiraho gahunda zo kujya mu bukwe, ukadukora nyine ubukwe. Twarabipanze nyine, nkora ibyo ngomba gukora byose ku ruhande rw'umuhungu, nawe ku ruhande rwe abikora byose uko abisabwa. Tujya mu murenge, dukora umurenge bigenda neza. Umurenge urarangira, dupanga na date zo kuzajya mu rusengero. Gukora dote n'ibindi byose. So muri make ubukwe bwo wenda mbere yuko tunabukora, kuko umusonga usanzwe nkora ibintu by'amashusho no gufotora. Akenshi nk'iyo twaga twagiye nko mu bukwe gufotora abantu, barabarebaga bahagaze bakibaza se ubu nanjye hari umunsi uzagera nkahagarara ahantu gutya abantu bose bakaza nakubera njyewe. Nyine kumva ni ibintu bidashoboka cyane, kumva ni ibintu bisaba miliyoni n'amamiliyoni, ariko nyine naje kwibona ari uko natwe twafashe umwanzuro wo kubikora. Yego mu by'ukuri ubukwe bushobora kuguhenda kuko ariko wabishaka, ariko mu by'ukuri ubukwe ntabwo buhenda. Byose biterwa wowe na plan kuno be planning. Nushyiraho budget ya miliyoni 100 zizageramo, nushyiraho budget ya miliyoni 5, nuko nyine biterwa wowe no kuhagaze kandi ukabikora nyine mu bushobozi ufite. So ubukwe bwacu bwagenze neza, tugira amahirwe cyane kuko icyo gihe mu Rwanda twese turabizi ubundi ubukwe nyine nubwo abantu bagomba kuba bahari, abantu nibo batuba dushaka kandi bakabona icyo kunywa gihagije, bakabona n'ibyo kurya. So rero cyadushimishije no ko icyo gihe hari hataraza y'amategeko n'amabwiriza yuko utagomba gutwara uri bumwe, mbese za alcool test n'ibiki. So icyo gihe abantu barisanzuye ko byari bitaraza, byaje nyuma y'ubukwe bwacu rwose bukirangira. Twabaje tuti twarusimbutse, abantu barinywere kuko ubundi ngubu wenda na mbere ya corona habagaho ubukwe umuntu ugasanga ati se nakundi mu fantasi ko nta wabyere kandi utware, ugasanga nimwe ntayemerewe. Ariko kabisa twagize ubukwe bwiza, turashimira n'Imana yadufashije, abavandimwe n'imiryango bose batubaye hafi, nta kintu kabisa dushinja Imana pe. Twagize ubukwe bwiza, bwagenze neza kabisa, nta kibazo na kimwe. Urugendo rwo gutegura ubukwe ruba ari urugendo rutoroshye, kuko ni hahandi uvuga ngo ni ibintu byanjye ngomba kubishyiramo effort yose ishoboka. Twabigiyemo byose kugera ku munota wa nyuma. N'imyenda ndabyibuka umuntu akajya avuga ati ndajya kuyizanira, ukicara ureba ibintu byose ko biri ku murongo. Ruba ari urugendo rutoroshye, si tuko ukoze akantu gatoya nawe kuko uba ufite stress, birumvikana bituma wowe uhinduka muri wowe nyine, ibintu byose ukaba wabyica kubera stress. Rero biba bisaba gukora attention, niba wiyemeje kubijyamo ubijyemo wese kandi nawe ubona ko utavunikiye ubusa. Twarateguye ubukwe, ndabyibuka akazi yari agiyeho, ntabwo bari bumuhe birashoboka ko bari bumuhe permission, ariko we yari ari kuvuga ati nibwo nkigera mu kazi impite naka permission zako kanya gahoya ndagenda mbyirukamo. Ariko nyine ubona ko nawe akajya bya appreciating aho aviriye ku kazi, akaza akansanga aho tugereje, ibintu byose bigenda neza. Ariko ubona ko kwa kundi uvuga ngo abantu uri bubakoreshe uruke, oya twashizemo nka 80% yacu cyangwa 90%. Si tuko bintari n'ibyacu, twagomba kwiranja nyine tukabijyamo, tukirinda no kuvunisha abandi ku rundi ruhande, nubwo bo batabifata nko kubavunisha bari ubufasha. Umunsi wa nyuma njya kuzinga mfata ibintu iwacu, nararize, narabirebaga ukuntu bari kufasha gushyira utuntu twose ku murongo, avuga babyita kwirukana. Nareba hirya nyine amarira agahita amanuka, nkihanagura nkavuga nta kundi. Urumva kuhita uvuga ngo ugiye mu rugo rwawe, ntago aba ari nka kwa kundi uvuga ngo ndajya mu rugo buri munsi. Birumvikana
nabo babonye uhaza buri munsi nabo babyibazaho. Uba ugiye kubaka urugo rwawe, ukigera mu rugo rero biragutondaho gatoya, ntabwo umenyereye tubare kurana n'umuntu ukavuga kumbe mu gitondo ugahita uvuga ati ese umuntu yavuye he, ariko bigakomeza. Urugo ni umugisha, ariko ujyamo utexpectinga ko hari ikintu kibi kizaba, ariko ntabwo ibintu byose biba biri perfect, ariko mwe hagati yanyu nimwe bo kubigira perfect. Urumva nyuma y'ubukwe kuko yego bwari bwiza burarangira. Dutangira nyine kubaho ubuzima bw'umugore n'umugabo, haba harimo nyine byinshi utarumenyereye, kuba usigaye urarana n'umuntu kandi mu by'ukuri warumenyereye, wo kwiraza nk'umusore uza ugasubisa ukajugunya hariya urukweto hariya, ariko icyo gihe utangira nyine kugendesha ibintu ku murongo. Ubwo nyine tubaho gutyo tugera nyine igihe mukora agatwita. Hagati aho Imana nayo yatubereye nziza, ndatwita, ariko urumva aba ari experience ya mbere. Muri make navuga ko ari ibintu biba bitoroshye. Ngize amahirwe ndingwa neza, niyongereyeho ibiro hafi nka 25. Ni ukuvuga ngo hari ukuntu wumva abandi bantu bavuga ngo inda yanteje iki byagenze gutya, ariko njye navuga ko ibintu byari byiza kugeza umunsi wo kubyara. Yego ndabyibuka wo kubyara. Njye ubwoba bwa mbere nagiraga inda imaze gukura, natinyaga no gukoraho. Nabonaga nyine nayo yatapfumuka cyangwa se mbese numvaga ari ibintu ari umubiri woroshye ku buryo havamo ikibazo gikomeye. Agira apeti, akajya nyine yirira, twaba turi nko ku muhanda gukora akamashe, yabona igiye ati ngurira igi hano ku muhanda, yabona ubunyobwa ati ndashaka ubunyobwa. Mbese ni ubuzima twibira ariko bwiza butari bubi. Ubwo rero hari umunsi turi mu rugo tugira abashyitsi baraza badusura bisanzwe kabisa nta kibazo. Ubundi bamaze gutaha saa 4 cyeko nabona saa 5 nijoro ibintu birahindutse. Mu bashyitsi twari dufite harimo umwe wari ufite umwana yari afite nk'amezi 7 ahari cyangwa 8. Niriwe muteruye koko baza gutaha nko mu masaa abanyuma batashye mu masaa 5 z'ijoro. Nibwo namvise ntangiye kumererwa ntabi, ndavuga nti uzi n'ibindi ndumva meze nabatiye. Turanyarutse tujya kwa muganga, bakora nyine ibyo bakora, mwatireka nta kibazo uracyari kuri rimwe, ati subije mu rugo nta kibazo zagaruka ejo bamuhereza utunini mwe tumugabanyiriza uburibwe. Turaryama nkimara gufatisha none nko mu masaa 9 numva ibintu byakomeye. Nyine arimo arababara cyane kubera ibise, ababyeyi murabizi nyine umutima uranga mpamagara mama nti mama uzi n'ibindi hari ibintu biri kurya, ati sibwo ntugiye kubyara. Ntabwo mbizi gusa ndi kubabara cyane. Nashidukiye hejuru noneho mbona byancanze nanjye ndabyukije nahise namara umupira wa Lacoste ndenzaho ishati n'ikabutura na kamanutse za Umoja. Twageze nko mu masaa 11 ubwo nyine ajya kubise. Umunsi wose kabisa yaje kubyara nko mu masaa 7 z'uwo munsi nyine noneho bwakeye. Ndabyibuka njye sinabonaga ko amasaha agenda, ko hari igihe yaje nzi ko ari nka saa 4, mubajije saa itambwira ngo ni saa 12, numva agahinda muri njyewe. Ariko hagati aho ubwo nawe yaraje aramfasha muri salle d'accouchement, yari ahari kuvuga ngo ibintu byose yarabirebye. Ariko kubera ko kubabara cyane maze kubyara nibwo uhita wumva uhaye neza agaciro umubyeyi wese w'umumama cyane, wumva muri wowe bitanze indi valeri nyine, ukanatekereza mu mama ukavuga ati abana yari experience nyine iteye ubwoba kuko
naraho nyine byageze abaganga barampamagara njya muri salle d'accouchement ndamufasha kugira ngo nyine umwana abashe kuza aza neza, ariko nyine byari bitegura kuko ndabyibuka nahise nza mu rugo kugira ngo tumutegure ibyo kurya n'iki, nazaga imbere mu maso yanjye ndi kubonamo gusa ibyo twaboneye muri cya cyumba. Ibitaro biradusezerera turataha dutangira urugendo rwo kurera umwana, narwo rutari rworoshye. Ndabyibuka nari maze nk'iminsi 4 mbyaye ku kazi k'umugabo wanjye bahita bamuhereza kujya gukorera mu ntara. Ukuri narababaye, numva n'ikiniga kiraje na situation nari ndi murumva nibwo nari nkivayo nzi ko mfite umuntu iruhande rwanjye, bahita bamutwara mu ntara. Ndavuga okay, n'ubuzima ariko nk'umuntu biba bikibaho bwa mbere ntabwo ubu byumva, uravuga gute se, ariko nyine hagiye arakora aragaruka da. Ugenda nyine ubona buri step nk'umubyeyi kagushimisha, urumva byatangiye ari umwana nyine w'agahinja abantu batinya no guterura, ukagoretse byose ukazakora rye ugatangire kurya ibintu nk'ibi byose. Ubu rero noneho wageze nko kuri step yo gutangira gutera intambwe, mbese n'ibintu ureba ukumva urishimye ukibaza aho ubwo noneho azatangira no kujya dusohokana nka ryari tujyane dusanya nka brochette nk'ahantu. Ni byiza kabisa, usanga ari ibintu bishimishije kugira umwana wari umugisha, ntabwo ari uruhare cyangwa se ubushake bw'umuntu ubyiha, ahubwo ni Imana ibitangwamo umugisha ikaba yabaha urubyaro. Inama rero ku couple wenda akiri mashyashya yifuza gushinga urugo cyangwa se n'abantu bakundana muri rusange bose, ni ukudakomplika ubuzima, koroshya ibintu, kuko iyo ukomplitse nyine ubuzima nabwo buragukomplika. Cyane cyane nk'abahungu ibintu byo kwihagararaho cyane ntabwo ari byiza. Niba udafite amafaranga ntabwo ari wowe uyakora nta muri banki, niba utayafite bwiza umukobwa wawe mukundana ukuri mwati sheri rwose byaye byiza ko tunare ko meze nabi nakubiswe. Nimba agukunda koko nawe azakoreza ibyo bitana cyangwa se icyo gihumbi utege moto ugende mujye kubonana, cyangwa se muhure n'ahantu muri restaurant akwishyurire lunch akwishyurire dinner agutegere na moto utahe. Ubwo ntabwo ari ububwa. Kwihagararaho mubereke kandi mubwizanye ukuri, mukundane by'ukuri, mureke ibintu byo guprofitana uvuga uti umuhungu ndamuprofitaho iki, umukobwa ndamuprofitaho iki ngiki. Yes, kandi mwige nyine kubwizana ukuri. Urugo rwo nyine ni rwiza pe, ariko nanone ntabwo uzajya gushaka expecting ikintu byose bizaba ari 100%. Hagomba kubamo uduskandale duto dutuma mushwana n'umugore wawe mugatongana, wana mukarakaranya byatari ukumvura mwanzi ukajya ubona ni mubi byatari kuko mwarakaranyije. Ariko ikigomba kwiga nyine nuko nimba murakaranyije nibirangira nkanyuma meta nk'ingahe ugenda umwegera umubwira ati umugore mwiza umbabarira nakubabaje, cyangwa se umugabo mwiza umbabarira nakubabaje, byagenze gutya ariko nuko nari ndakaye. Ntabwo navuga ngo nzi byinshi, oya bari babandi bashaka bifuza kurushinga. Yes, urugo ni rwiza, Imana ikunda urugo, icyo cyo narakibonye igiheramo abantu umugisha mwinshi cyane. Ariko nanone mugomba kumenya ko ibintu byose nyine ntabwo biba biri perfect 100%. Ntabwo ugomba kujya mu rugo expecting yuko hari ukuntu uba ukundanye n'umuntu iyo muri mu bihe byiza ntabwo uba wumva ko hazazamo akantu gatuma mushwanaho nk'isaha cyangwa se n'umunsi ugashira. Nanone mubimenye hagati yanyu, mumenye ngo ese niba dushwanye iki kintu ninkibika muri njyewe kirabyara iki. Uko ubika ikintu kikurakaje ejo haraza ikindi, usange bigiye gutuma ukora ikintu kibi utari wateguye. Ntabwo natinye kubivuga, nyine umugabo wanjye twasetinze yuko niba nkoreye ikintu kikambabaza buri munsi tuba tugomba kuvuga n'iki nagukoreye kitagushimishije, agasaba pardon, nkasaba pardon aho bitagenze neza. Kandi icyo kintu ni ikintu kidufasha, bituma ujya kuryama wumva umwishimiye, utamurakariye. Mu gitondo mwabyuka mukabyuka museka, yego mushaka kubyuka gahita akaba, ariko twebwe uburyo twabishyizeho bwo guhita tubikemura ako kanya biradufasha, bigatuma twirinda yuko n'ibintu bigenda bibe byinshi muri wowe. Usange umuntu ntukimukunda kubera iki, uramubona ukamubonamo kagakosa, ukamubonamo akandi ukamubonamo akandi, ugasanga bigiye gutuma nyine ugiye gutuma umwanga. Ubwo rero nabagira inama yuko gusaba imbabazi buri kanya ntabwo ari bibi niba kuko wakoresheje.